Amena. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Pastor Ry'Imana Cloude. Nejejwe no kusangira namwe ijambo ry'Imana. Runo mugoroba umwanya muto yadufite wo kuganira ku ijambo ry'Imana, turasoma icyanditswe kiri mu rwandiko rw'Abaheburayo. Abaheburayo igice ni cya 4, turasoma umurongo wa 12 wonyine gusa. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro, kandi Imana iguha umugisha we wishimiye kandi ukanezezwa no kumva ijambo ry'Imana. Umurongo wa 12 igice cya 4 cy'urwandiko Paulo yanditse rw'Abaheburayo urimo uravuga ngo ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi ribangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi ribangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira. Mwakirindeze ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Umutwe w'ijambo ry'Imana tugiye kuganira bavuga ngo ijambo ry'Imana ribasha guhindura ubuzima bwacu. Yesu ashimwe cyane. Dukunda kuvuga ngo hano kuri Harvest nta kindi kintu tugira, nta bundi butunzi dutunze, nta kindi tugaburira abantu b'Imana, nta kindi tugaburira abashyitsi badusuye uretse ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Rero ijambo ry'Imana, niba ufite Bibiliya reba ku rupapuro rubanza, haravuga ngo ab'iki gihe bakwiriye ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Abantu b'iki gihe ntabwo bakwiriye amazu, ntabwo bakwiriye amamodokari nk'uko abantu birirwa babihereza abantu, ntabwo bakwiriye imyambaro, amaviza no kujya za Amerika n'ahandi, ahubwo abantu b'Imana bakwiriye ijambo ry'iki? Ijambo ry'Imana. Imana yacu nishimwe. Intego nkuru iravuga ngo ijambo ry'Imana ribasha guhindura ubuzima bwacu, kuko rifite ubuzima n'imbaraga no kwica icyaha kiba muri twe. Mureke turyemere rikorere muri twe umurimo waryo. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana rifite ubuzima, rifite imbaraga. Yesu ashimwe. Ribasha guhindura ubuzima bwacu, natwe turyemere, turyakire, ribe muri twe kugira ngo rikorere umurimo waryo hehe? Muri twe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mfite ibintu bibiri turi buganireho muri uno mugoroba bitwereka uburyo ijambo ry'Imana rihindura ubuzima bwacu cyangwa se rihindura imibereho yacu. Icya mbere kiravuga ngo ijambo ry'Imana ni iki? Kubera ko ijambo ry'Imana ntabwo ryaguhindurira ubuzima utamenye icyo ari cyo. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana iyo turebye muri Timoteyo, urwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo, igice ni cya 3 umurongo wa 16, aratubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Bibiliya ijambo ry'Imana iyo iravuga ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bifite akamaro ko kwigisha umuntu kuri no kwamagana ibibi, gukosora umuntu no kumumenyereza gukiranukira Imana. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana ni ibyanditswe byera. Haleluya. Byahumetswe n'Imana kandi ijambo ry'Imana rifite umumaro wo kwigisha umuntu. Ijambo ry'Imana nta kindi ryigisha umuntu, ryigisha umuntu kumenya ukuri. Ukuri si ukwa bene wanyu, ukuri si ukw'iwanyu, ukuri si ukwawe, ahubwo ukuri nanone ukuri ni ijambo ry'iki? Ni ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana ryigisha umuntu rikamwemeza ibyabye ndetse rikamuhana
rikamagana amakosa muri we, mu yandi magambo rikamutandukanya n'ibyaha. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana rifite umumaro wo guhindura ubuzima bw'umuntu. Ijambo ry'Imana ntabwo risanzwe, ijambo ry'Imana n'ubundi buzima. Iyo ryakiriye neza, iyo ubanye naryo neza, rihindura ubuzima bw'umuntu. Nukuri umuntu w'Imana akabaho ubuzima bukwiriye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Icya kabiri, ijambo ry'Imana niyo ivuga ubwayo, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavuye ku Mana basorewe n'umwuka wera. Imana yacu nishimwe. Turasoma urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere n'umurongo wa 21. Haravuga ngo nta buhanuzi bwigeze kuvugwa ku bushake bw'umuntu habe na rimwe, ahubwo abahanuzi bavugaga ibyo batumwe n'Imana bayobowe n'umwuka wera. Haleluya. Ijambo ry'Imana, Imana ubwayo niyivuga. Ijambo ry'Imana si bya bindi abantu birirwa bavuga hirya no hino, si bya bindi abantu bagenda batekereza cyangwa se babwira abantu bihuye n'amarangamutima yabo, ahubwo ijambo ry'Imana ubwaryo ni Imana ubwayo ivuga. Haleluya. Kuko ari nta buhanuzi bwabaye ku bushake bw'umuntu, nta buhanuzi bwigeze buhanurwa cyangwa se ngo buvugwe n'umuntu uwo ari we wese, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyera, bavugaga ibyanditswe, bavugaga ijambo ry'Imana bashorewe n'umwuka wera. Imana yacu nishimwe kandi ishyirwe hejuru cyane. Cya gatatu, ijambo ry'Imana niyivuga binyuze mu mwuka wera. Yohana 14 umurongo wa 26 haravuga ngo ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzababwira byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana kandi ni Imana ubwayo ivuga mu buryo bw'umwuka we, mu buryo bw'umwuka wera. Yesu ashimwe cyane. Yesu Kristo niwe wabivuze neza, aravuga ngo ariko umufasha ari wo mwuka wera naza, uwo Data azampa. Yesu ashimwe. Niwe uzabigisha, niwe uzatwigisha, niwe uzabayobora. Haleluya. Kandi abibutse ibyo nababwiye byose. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana nanone ni Imana ivuga mu buryo bw'umwuka we, mu buryo bw'umwuka wera. Niwo utwigisha, niwe utwibutsa ibyo umwami Yesu yagize ute yavuze. Mu yandi magambo, na babandi berekwa, na babandi bahanura, na babandi bahishurirwa bakwiriye guhishurirwa mu byanditswe Kristo yagize ute yavuze, kuko mwuka wera hano dusanze ngo niwe uzabibutsa ibyo nababwiye. Nukuvuga ngo iyo uhanuye cyangwa ukerekwa ibitanditswe, ubuvangiwe, urimo urabeshya, urimo urahanura ibitavuye hehe, ibitavuye ku Mana. Umuhanuzi wese, weretswe wese, uwahishuriwe wese akwiriye guhishurirwa ibyo Kristo yagize ute yatubwiye, atwibutsa ibyo umwami wacu Yesu yagize ute yavuze byose mu byanditswe byera. Imana yacu nishyirwe hejuru cyane. Amen. Ikindi kiravuga ngo ijambo nanone kandi ijambo rifite ubuzima kandi rifite imbaraga, rifite ubushobozi, rityaye kuruta inkota zose. Imana yacu nishimwe. Niko twasomye aha ngaha mu Baheburayo. Ijambo ry'Imana rifite ubuzima, rifite ububasha. Haleluya. Kandi rifite ubugi butyaye kuruta ubw'izindi nkota zose. Yesu ashimwe cyane. Mu yandi magambo, ijambo ry'Imana nta muntu n'umwe ritabasha guhindurira ubuzima. Ijambo ry'Imana nubwo waba uri umusambanyi, babandi baruharwa, nubwo waba uri umusinzi, umva sinzi niba hari abanyoye burasari bakayirangiza, ariko nubwo waranyoye ukayirangiza, ndagira ngo nkubwire ngo ijambo ry'Imana rigufiteho ububasha, rigufiteho ubushobozi, kandi riracyaye,
rifite ubugi buruta bw'izindi nkota zose, ribasha kukubaga rikaguhinguranya, rikagukuramo ubusinzi, rikagutandukanya n'irari ry'ubusambanyi, rikagutandukanya n'umujinya, rikagutandukanya n'ishari, rikagutandukanya n'amagambo, rikagutandukanya n'ibyo byose bigenda bikurura ubuzima bwawe. Ibyo bigenda bikukururira mu mwijima, ijambo ry'Imana rifite ububasha bwo guhindura ubuzima bwawe, bwo guhindura imibereho yawe, bwo guhindura imyumvire yawe, bwo guhindura uko ubayeho kose, ugahinduka musha ubihawe n'ijambo ry'Imana, ugahinduka musha muri Kristo Yesu. Komera Imana amashyi menshi cyane. Nanone kandi ikindi kiravuga ngo ijambo ry'Imana rifite imbaraga n'ubuzima, kuko rigenzura ibyo umuntu yibwira akagambirira mu mutima we. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Amen. Abakurikiye umurongo twasomye niho iki gice kiri. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga n'ubuzima, kuko rigenzura ibyo umuntu yibwira akagambirira mu mutima we. Yesu ashimwe cyane. Mbwirire mugenzi wawe ngo ibyo uri kwibwira Imana irabizi. Ibyo ugambiriye mu mutima wawe kandi nabyo Imana igize ute? Imana irabizi. Niba uvana ujya gusambana, Imana igize ute? Irabizi. Wabesha abantu, wakwishushanya ku bantu, wakwiyoberanya mu itorero, wakwiyoberanya muri korari, wakwiyoberanya ubwiriza ubutumwa nkuko ndimo nabuvuga, ariko ijambo ry'Imana rirabizi. Ijambo ry'Imana rifite ububasha bwo kumenya ibyo ngambiriye. Ijambo ry'Imana rifite ububasha bwo kumenya icyo umutima wanjye urimo uragambirira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu iyo wigize indyarya uba uri kwisuka mu mutima wawe. Iyo wigize indyarya uba urimo uribeshya. Iyo uvuze ko nta cyaha ufite uba urimo urishuka wowe ubwawe, uba urimo uririmbanganya, uba urimo uribeshya. Ariko Imana yacu n'ijambo ryayo ntubasha kubyishushanyaho, ntubasha kubyiyoberanyaho, ntubasha kugira ngo ugende uko wibone, cyangwa se ngo sinzi, abantu ushobora kubifata uko ubonye kose bakakwakira ukuri kuko ni abantu. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana ryo ni ukuri. Ijambo ry'Imana rifite ubuzima. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo kumenya icyo nibwira kandi nkagambirira mu mutima wanjye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Icya kabiri aricyo dusorezaho kiravuga ngo niki twakora kugira ngo ubuzima n'imbaraga by'ijambo ry'Imana bigaragarire muri twe. Yesu ashimwe cyane. Hari icyo wakora, hari icyo nakora. Hari icyo twakora nk'itorero ry'Imana twese, amena, kugira ngo imbaraga n'ubuzima by'ijambo ry'Imana bigire bite? Bigaragarire muri twe. Muri twe hakwiye kugaragara ubuzima bw'abantu basomye ijambo ry'Imana. Muri twe hakwiye kugaragara ubuzima n'imbaraga by'abantu b'Imana bahinduwe n'ijambo bahinduwe n'ijambo ry'Imana. Ubuzima bw'abasambanyi si ubwacu, ubuzima bw'abasinzi si ubwacu, ubuzima bw'abanyamagambo si ubwacu, ubuzima bw'abanyeshari si ubwacu, ubuzima bw'abanyagasuzuguro si ubwacu, ubuzima bw'abantu mutitabira gahunda z'itorero, mutitabira gahunda z'umurimo w'Imana ntabwo ari ubwacu. Ubuzima bwacu ni ubuzima burangwa cyangwa se ni ubuzima bugendanye n'ijambo ry'Imana, ni ubuzima bw'abantu barangije guhinduka, barangije kwezwa, barangije gukizwa, kandi koko ibyo bavuga n'ibyo bakora bigasa ndetse bikagendana, kandi bikaba ibyo guhesha Imana icyubahiro. Cyambere tugomba kurangwa no kwiga ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Kugira ngo ubuzima n'imbaraga by'ijambo ry'Imana bigaragarire muri twe, tugomba kurangwa n'ijambo n'ijambo ry'Imana. Zaburi 119 umurongo wa 7 hariho haravuga ngo nzagushimisha umutima utunganye nimara kwiga amateka yawe yo gukiranuka. Imana yacu nishimwe. Dawidi yaravuze ngo nzagushimisha umutima utunganye nimara kwiga amateka yawe yo kugira ute? Yo gukiranuka. Nuvuga ngo umuntu udasoma ijambo ry'Imana, utiga ijambo ry'Imana, ntashobora gushimisha Imana umutima ugize ute?
utunganye, kuko ijambo ry'Imana niryo rihindura imitima yacu. Imitima yabaye akahebwe, imitima yabaye nk'amabuye, ijambo ry'Imana niryo ribasha kuyibaga rikayikuramo ubugome bwose, rikayikuramo kugomera Imana kose, rikayikuramo ibibi byose, imitima yacu ikabaho ariyo guhesha Imana icyubahiro. Kandi tugomba gusoma Bibiliya kenshi gashoboka cyangwa se buri munsi. Turabibona Timoteyo wa mbere kandi 13 avuga ngo kugeza aho nzazira ujye ugira umwete wo gusoma no guhugura no kwigisha. Ntawe ubasha kwigisha, ntawe ubasha guhugura abandi, ntawe ubasha kugira icyo akora mu murimo w'Imana adasoma ijambo adasoma ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu mubona abantu benshi baririmba, ariko ugasanga araririmba ariko ugasanga imibereho ye yo hanze ni nk'iy'abapagani. Ugasanga arabwiriza ubutumwa, ugasanga ubuzima bwe ni ubwa gipagani. Bitewe n'iki? Nuko adasoma ijambo ry'Imana. Twese turabizi nk'itorero ry'Imana, nk'abana b'Imana, turabizi neza yuko twese dufite bashiki bacu, dufite abavandimwe bacu bari barishwe n'ibiyobyabwenge. Ntabwo turi mu bantu bashidikanya ko ijambo ry'Imana rihindura ubuzima bw'abantu. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo turi mu bantu bashidikanya, kuko dufite bashiki bacu bari barishwe n'ibiyobyabwenge, dufite barumuna bacu, abavandimwe bacu, dufite abari abasambanyi, dufite abari abarozi uyu munsi barakijijwe, barahindutse, bahinduwe n'ijambo bahinduwe n'ijambo ry'Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Umubwiriza we yaravuze ngo nagerageje gukora ibintu byose, yakoze ibyaha, akora ibintu byinshi bitandukanye, ariko mu by'ukuri nubwo yabikoze ngo yashatse ikintu na kimwe cyahindura ubuzima bwe arakibura, asanga icyahindura ubuzima bwe ari ijambo ry'Imana, ari guhesha Imana icyubahiro. Ndagira ngo nkubwire ngo muri uno mugoroba nawe wakira ijambo ry'Imana kugira ngo riguhindurire ubuzima. Wakira ijambo ry'Imana kugira ngo riguheshe imbaraga. Wakira ijambo ry'Imana kugira ngo wakira imbaraga n'ubuzima bitangwa n'ijambo ry'Imana, kuko nta muntu wabasha kunezeza Imana, nta waramya Imana n'umutima utunganye adasoma, atiga ijambo ry'Imana. Reka duhaguruke dusenga Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, Mana izi byose kandi ishobora byose. Ijambo ryawe rifite ubuzima kandi rifite imbaraga zo guhindura ubuzima bwacu, zo guhindura imibereho yacu, ndetse rifite ububasha bwo kwica icyaha kiri muri twe. Muri uno mugoroba Mwami riratubwiye ngo nituryemerere rikorere muri twe, rikora umurimo rwaryo, rihindura ubuzima bwacu kugira ngo tubeho ubuzima bunezeza Imana. Udufashe rero tugiriye neza abari bari mu businzi, bari mu biyobyabwenge, babayeho mu buzima budahesha Imana icyubahiro ryongiye mu ngo zabo, mu miryango yabo, ndetse no mu itorero ahangaha bijya bibaho. Ndakwinginze kugira ngo Uwiteka Imana ijambo ryawe ribahindure kandi baryemerere riture muri bo, kugira ngo Mwami turusheho kubaho ubuzima bwo kunezeza. Ibyo nizeye ko byumvise, kandi ku ijambo ryawe rihaye umugisha, ukarehereza kwera imbuto mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.